kubabarira umuntu nuko numva nyine ko nta mutwaro mufitiye, sinamwitura bya bindi bibi yankoreye. Ikiza cyose gishoboka namukorera nakimukorera. No Bibiliya yavugaga ngo nubona indogobe y'umwanzi wawe yazimiye uzayimujyanira uyimugereze iwe mu rugo bimushyire. Ariko ntibivuga ko niba mubabariye wenda n'urugero ibyo yanyambuye abifite bimuri mu maboko. Ntibivuga ko niba ubuyobozi bushobora kubimesha bikagaruka butabimesha, cyo nanone kigomba gutandukana. Wabiburana yego namubabariye ariko arabifite kandi mbifiteho uburenganzira. Ari ijambo ry'Imana rirabinyemerera, ari amategeko arabinyemerera, wenda sindi bumuci biguzi n'ibindi birengaho, ariko ibyo afite akwiriye kunsubiza, kuba yabinsubiza nta gitangaza kirimo. Icyakoze urugero rw'agakiza ndiho Imana ubwayo yampishuriye ikanyereka ko bimurekerana by'akabigumana, mbihishuriwe n'Imana. Aho niho tugana ku kudacirirana imanza, kuko hari ubwo nanone tubaho tukumva ko umukristo wenda kuba yagiye mu rukiko akaburana ibyo yemererwa n'amategeko ko yaciye ibintu yakoze icyaha, ariko ntabwo ari byo. Muri Luka 17 umurongo wa mbere yavuze ngo nuko abwira abigishwa bati nta cyabuze ibisitaza kuza. Yongeraho ngo ari kubizana azabona ishyano. Uwakomeretse yumvisha ko ngako niko atindaho cyane. Atinda kuri ako kubizana azabona ishyano. Ariko ikimubwira ko nta kizabuza ibisitaza kuza, nta mara umwanya agitekerezaho. Ariko Yesu yashaka kutwereka kugira ngo kizanadufashe giduha imbaraga zo kubabarira, ni ukutubwira ko tutazigera tubona na rimwe ubuzima tubamo butari mu ibisitaza. Aha rero niho ngenge nkunda kuvuga nkavuga ngo kandi kibisitaza bibereyeho si ukugira ngo abantu bacamano ashiri, ahubwo ni ukugira ngo bamenye nyine ko bihari. Mu buzima busanzwe umuntu ashobora kuba ahantu ataha, inzira anyuramo irimo amabuye n'imizi y'ibiti n'ibindi, kandi akayigendamo nijoro, kandi imyaka yose y'ubuzima bwe akagendamo ntigera asitara na rimwe ngo agire agwe cyangwa ino rikomereke, kubera ko abizi ko iyo nzira azi uburyo akwiye kuyigendamo kuko azi ibihari. Iyo wageze ibimubaho ukishima uti nawe se nuko byagenda, nuko buryo ubutaramubabarira neza. Nk'umuntu wakwiciye ari gutera imbere wagukoreye nabi, ubwo icyemeza ko mubabara nuko wishimira iryo terambere rye. Iyo wagize izo mbaraga zivuye mu ijambo ry'Imana bitari ibyo wiremyemo wowe ubwawe, mu by'ukuri uraryishimiye. Kabona umuntu wakugize nabi wowe uri no mu buzima bubi, buri munsi ari kugura amave witarimo arazamuka, icyo kintu kugira ugere ku rwego ko kitagusya cyo mu mutima. Umuntu arugeraho buriya nabivuze n'icyuma kiri mu umuriro winjira muri cyo. Iyo turi mu Mana ubumana bwinjira muri twe, hanyuma rero Imana nta cyaha na kimwe itababarira. Bavandimwe muri Kristo Yesu, tubifurize amahoro aturuka muri Kristo Yesu n'ubundi umwami wacu. Turabashimira ko mukomeza kubana natwe kandi ibiganiro dubahaye mukagenda mutwereka ko bibafasha. Ibyo bidutera courage no kugira ngo tubashe kongera kugera hirya no hino. Imana ibahe umugisha, abari mu Rwanda, abari i Burundi, abari Amerika, Uburaya, mwese mugenda mwishimira ibiganiro Vision TV tugenda tubagezaho. N'ubundi rero muri kumwe na Nkuruza Theogene. Kuri screen zanyu murahabona pasiteri n'ubundi twari kumwe ubushize, twaganiriye ku kiganiro cyiza, ikiganiro cyo gusobanukirwa umuntu uri mu gakiza nyakuri, kuko twasanze ko habaho n'agakiza Satani yapirase akita agakiza atariko, ariko abantu benshi banibonamo bakibaza ibyako, ariko twabivuzeho kandi ababishaka muzajye kuri Vision TV, icyo kiganiro kirahari. Uyu munsi rero twongeye guhura namwe pasiteri, turabakiriye. Mutangire mwibwira abantu hari abashyashya
bashobora kuba bagiye kubareba bwa mbere mwongere mubibwire noneho tuganire mu kindi kiganiro. murakoze turabashimira uyu mwanya muduha kugira ngo dushobore gutambutsa ubutumwa bwiza Imana yaduhamagariye. Yego, iby'igiciro kuri twe. Nitwa rero Pasiteri Batitonda Felicien, aba ndi umuyobozi wa paruwasi Katedrale ya Gikondo mu itorero Methodiste Libre mu Rwanda. Imana ibahe umugisha, Pastor twabagiraho umugisha. Yego, natwe ni umugisha kubana namwe. Yego. Pastor ubundi mwakijwe buraka ryari? Nakijijwe mfite imyaka 12 mu 1985. Nigaga mu wa 5 wa primaire. Ese umuntu abwirwa n'iki gihe yakirijwe? Icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane kuko nubibona uzabona n'abahanzi benshi baragiye babivuga. Sinzibagirwa igihe nakizwaga, umunsi mwiza nibuka nubona kwemereyeho kubera impinduka ikoreka mu buzima bw'umuntu ntashobora kubiyoberwa ko yakijijwe kabisa. kuvuka ubuze uko wari ubayeho mbere nuko n'impinduka wumva yabaye, keretse iyo bitabaye niho ubyibeshya, ariko iyo byabayeho ntushobora kubiyoberwa. Sikaribyo. Pastor je nibuka mu gihe cyo kukizwa kwanjye nahoranaga ikintu kijya kumera nk'ubwoba. Nyine byatangiye ari nk'ubwoba uko babwirije buri kanya nkihana, kajya imbere bakansengera kumva ikintu nyine nkumva hari ikintu mbura gikomeye cyane, nifuza ikindi gice ngomba kubamo kitari icyo ndimo, numva nshaka impinduka cyane. Ariko umunsi ntajya nibagirwa, nimba ari cyo gihe nakirijwe ubwo nicyo nk'uko bivuze, ni umunsi nabatijwe mvuye muri Yorodani. Nabonye izuba rifite umucyo ritigeze rinyereka. Nabona udusozi dukeye cyane, kabona kumva amahoro, buri kantu kose kari kumpa amahoro, nkumva ndakishimiye, ibintu byose nabyishimiye, nkumva mbega ubuzima burahindutse. Buriya gukizwa byatangiye icyo gihe utangira kubura amahoro. Ese uri icyo gihe erega gukizwa ni ukwakira ubuzima mu bundi buzima, no kuzana ubuzima mu bundi buzima. Ujya ubona umudamu iyo ubuzima bw'umwana bwinjiye mu buzima bwe, tangira kuruka, kuhurwa, kugira gute, iyo trouble rero yaje mu buzima. Iyo ndi kubwira abantu ku kintu cyitwa kwihana, abantu bajya babyitiranya bakagira ngo ni igihe umuntu yatuye ibyaha akavuga ko yasinze, yasambanye, yabeshye. Ariko iyo turebye muri Bibiliya uko abantu bagiye bihana, niyo trouble y'impinduka itangiye kuza mu mutima wawe utari usangamo. Sawuli yaravuze ngo mwami urinde, abarihani. Igizambo ku musaraba cyaravuze wa mugome wo ku musaraba, yaravuze ngo mwami nugera mu bwami bwawe uzanyibuke. Iyo mpinduka itumye wa muntu yabonaga nk'umuntu usanzwe atangira kumubona nk'umwami. Wa murinzi w'imbohe yikubise imbere ya ba Pawulo ati batware ngire nte ngo nkire kabisa. Kuriya rero niko kwihana burya. Ibindi byo guhindura ingeso no kuvuga ibyo twakoze n'ibindi biza nyuma, ariko kwihana ko kuba kwakoretse. Kuba kwakoretse. Imana ishimwe cyane. Ako niko gakiza twakira, tukazana ubuzima mu bundi, intambara ikaba rwose yo kwica ubuzima bwa kera hakimikwa ubushyashya. Wageze iyo ntambara rero ntashobora kwibagirwa iyo minsi. Nagashaka kwibagirwa. Urabivuga nkahita mbishushanya. Nari mfite nari umuntu umeze nk'umusitari, ko ari ibintu nayoboraga byo kubyina by'abanyeshuri, kugira mbireke yabaye intambara idasanzwe. Igitangaje ni uko umuntu ashobora no kumara imyaka myinshi mu itorero anakoramo imirimo, ariko iyo ntambara yaza muri we akabimenya ko ari wo munsi yatangiriyeho agakiza, akajya aririmba ngo kera narabatijwe kandi ndakomezwa, ntari namenya amaraso y'umwana w'Imana. Yego. Imana ishimwe yazanye agakiza, ikazana ubuzima bushyashya, kandi by'ukuri nk'uko twari twabiganiraho ubushize, nta kintu kiryoha nk'agakiza nyakuri. Ntacyo rwose. Ntacyo wabona
ku bakagezemo bararyoherwa cyane. niho hari ibyiringiro nyakuri, niho hantu ubona ibindi abandi batewe ubwoba wo kumva ntabwo ufite, kandi koko ukaba ishingiro ryo kuba ntabwo bufite rikaba ari ry'ukuri. Niho wumva ufite uwo kuguha ibyo ukeneye byose ahari, niho wumva ufite uwo kukunezeza, niho wumva ufite uwo kukurinda, uburinzi nyakuri. Imana ishimwe cyane. Pastor, uyu munsi rero tugiye kuganira ku kintu bita ko kubabarira. Kubabarira ugatanga imbabazi ukumva ko kurazitanze. Wenda uradusobanura, ariko buriya impamvu zanjye iki kintu nabonye kubabarira bitanga amahoro, kutababara bigatanga navuga ngo kubura amahoro mu muntu. Ariko ubu ni isi irimo abantu bababajwe n'abandi ku rwego runakomeye. Hari abantu bagiye bakura mu miryango ikabababaza, hari abantu bagiye babana umugore n'umugabo, umugabo akababaza umugore cyangwa umugore akababaza umugabo. Muri iki gihugu cy'u Rwanda ho harimo byinshi bishingiye ku byagiye binaba muri iki gihugu bijyanye na jenoside, ni byinshi. Ariko muri rusange mu buzima bwa muntu Satani agenda duteza ibintu bituma imbabazi zatugora kuzitanga bitewe n'ibyo abantu bagenda badukorera. Ariko ikintu nifuza ko uyu munsi mudufasha gusobanukirwa, ni gute umuntu yababarira, ni iyihe tekiniki ibaho ku buryo umuntu ababarira kumva koko yarababariye kandi koko kubabarira kuzuye. Kuko hari abantu babigerageza bikanga, kumva ngo njye ndamubabarira bikongera bikagaruka. Urwo ruboro umuntu arurandura ate rw'ibikomere umuntu yatewe n'undi bikamushiramo, noneho akumva rwose nta rubore rwo kuba umuntu yaramugiriye n'abagifite. Icyo kintu kidufasha. Murakoze cyane. Yego, nk'uko bivuze, ubuzima tubayemo, iyi si turimo yuzuyemo ibintu bikomeretsa abantu. yego, Yuzuyemo ibikomeretsa abantu, kandi ibyo bikomeretsa abantu bikaba byose nyine isoko yabyo ari icyaha. Ubushize twaganiriye ku gakiza, bivuga ko umuntu yakeneye agakiza kubera yuko yari yavuye ku Mana, ariyo soko y'imibereho myiza yose umuntu akeneye mu buzima. Hanyuma rero aho niho ibyo by'abantu bakomeretsa abandi, by'ibisitaza abandi, niho byatangiriye, niho byatangiye kuza, niho byatangiye kubaho, bituma mu by'ukuri isi tubayemo iba mu ibyo ngibyo, kandi biri muri kamere y'umuntu. Hari n'udashaka gukomeretsa mugenzi we, ariko akamukomeretsa atanabigambiriye, kubera ko tutaremye kimwe, tudakoze kimwe, tudakunda bimwe. Nkakomeretsa mwene data mu by'ukuri ntanabigambiriye, nibwira ko ibyo nakoze ari na byiza, ariko bigakomeretsa undi. Ariko rero hari n'ababikora nyine kuko bari muri ya kamere y'icyaha, ari byo bibarimo, nta bindi byiza bafite bashobora gukora. Burya rero ibintu twita ngo ni ubushake, burya umuntu ku ruhande rumwe nubwo yahawe umudendezo wo guhitamo ibimuyobora, icyo akora ni uko guhitamo. Hanyuma uruhande yahisemo rukaba ari rwo rumutegeka, ari rwo rumuyobora. Tuvuga ngo umuntu yamemukiye ku bushake, burya si ku bushake, nubwo yaguhemukiye kubera uruhande yahisemo rumuyobora. Urwo yahisemo rumuyobora, ubuzima arimo, niba ari ubuzima yarahisemo kubamo mu buzima bwa Satani, nibwo bukorera muri we. Ni we wa wundi rero ukora ibyo ngibyo byose, kugeza ku bwicanyi n'ibindi n'ibihemu byose tubona. Hanyuma rero uwahemukiwe nawe, rimwe na rimwe hari ubwo uwahemutse n'uwahemukiwe bose baba bari mu buzima bumwe. Muri kamere Imana yaremanye umuntu,
ntabwo yamuremye ngo ashobore gukora ibibi gusa. Umuntu yamuremye anafite igice cyiza cya karagiteri ye, ariko ubwiza bwacu twavukanye ntibusohoza ubushake bw'Imana. Niyo mpamvu wa musore w'umutunzi nubwo yari yarakoze ibyiza byinshi, ariko ntiyabaye mu bazahabwa ubugingo uhoraho. Ubona ubugingo buhoraho byo byari byaramunaniye. Umunsi twumva abashinga ibigo bagafasha imfubyi bakagira gute, ibyo n'ibikorwa byiza, bakakora ibikorwa by'ubugwaneza, ariko yari ibiva muri kamere ye bitandukanye nibiva mu kuba umuntu yabikoreshejwe nuko ari Imana yamuyoboye kubikora. Ashobora kubikora ariko bidafitanye isano n'ubugingo. Bifite umumaro mu mibanire myiza y'abantu hano mu isi, iyo twita za sociology twiga mu ishuri z'imibanire. Hari rero inyigisho zishingiye ku mibanire y'abantu zigenda zifasha abantu kuba zirakora, abantu bagahindura imico, bakagerageza kurenga ibyabakomerekeje, bikabaho bigakunda. Rimwe na rimwe hakaba ubwo bitanakize bya burundu, ariko agashinyiriza akazitanga, akaziha abamuhemukiye. Ariko iyo bibaye inyigisho ishingiye ku ijambo ry'Imana, bikaba kuba umuntu yakiriye ka gakiza twavuze nyine ubushize, byo bimuha za mbaraga noneho zo kubabarira. Akaba yarakiriye ka gakiza, kandi muri ko byo kurya bya buri munsi akaba agenda akura, akaba ageze aho ubuzima bwe bushobora iyo ntambwe. Kuko nk'uko twabivuze, niba agakiza ari ubuzima, murabizi mu buzima busanzwe hari ikigero umwana aba ariho, hakaba ibyo atashobora kubera ikigero runaka ariho. Buriya no mu gakiza tujya tunabiciranamo imanza. Umuntu runaka yiyita umukristo, ariko ngo yibaye ngo kubabarira runaka ngo byaramunaniye, kandi ni umukristo aranakirijwe, ariko mu rwego rw'agakiza ntarakura ngo agere kuri iyo ntambwe ibimushoboza, kuko ni ubuzima. Yakobo yaravuze rimwe na rimwe n'ubivuze nawe hari aho yagera bikamunanira, cyangwa se yagiriye ubuntu we yamaze gutera iyo ntambwe, ariko nawe afite indi ataratera, uwamureba yasanga nawe hari icyo yamunenga. Ariko turi ku cyo gutanga imbabazi zishyitse. Bishyika ryari? Hari uko wari utubwiye ngo hari imiryango zikatwigisha ibintu byo kubabarira no gutanga imbabazi, bikagira umusaruro bitanga, ariko aratubwiye ngo ntabwo bishobora kuwutanga nk'umuntu uwukuye mu ijambo ry'Imana. Wadufasha kurushaho gusobanukirwa icyo kintu, uburyo umuntu yababarira? Ese koko ni irihe hame agomba kugenderaho? Kuko hari ihame rishobora kuguhita rikuranduramo imyumvire, none ukabohoka kumva ngo koko ubwo ibintu bimeze gutya ngomba kubabarira. Icya mbere nshaka kubanza kuvuga, reka mbanze mvuge ko gukomereka ni ibintu bisanzwe, nta gitangaza kirimo. Mwene data dusengana yakomeretse kubera ibyo yahuye nabyo bikamusitaza, nta gitangaza kirimo, ni ibintu bisanzwe gukomereka. Ariko kuko kugira umutima ucira umuntu urubanza waguhemukiye. Icya kabiri, ibisitaza nabyo birahari, ntibishobora kubura. Yesu yarabivuze muri Luka 17 umurongo wa 1, yavuze ngo nuko abwira abigishwa bati nta cyabuze ibisitaza kuza. Yongeraho ngo ari kubizana azabona ishyano. Uwakomeretse yumvisha ko ngako niko atindaho cyane. Atinda kuri ako kubizana azabona ishyano. Ariko ikimubwira ko nta kizabuza ibisitaza kuza, nta mara umwanya agitekerezaho. Ariko Yesu yashaka kutwereka kugira ngo kizanadufashe giduha imbaraga zo kubabarira, ni ukutubwira ko tutazigera tubona na rimwe ubuzima tubamo butarimo ibisitaza. Aha rero niho njya nkunda kuvuga nkavuga ngo kandi ikibisitaza bibereyeho si ukugira ngo abantu bacamano ashiri, ahubwo ni ukugira ngo bamenye nyine ko bihari. Mu buzima busanzwe umuntu ashobora kuba ahantu ataha, inzira anyuramo
irimo amabuye n'imizi y'ibiti n'ibindi, kandi akayigendamo nijoro, kandi imyaka yose y'ubuzima bwe akagendamo ntigera asitara na rimwe ngo agire agwe cyangwa ino rikomereke, kubera ko abizi ko iyo nzira azi uburyo akwiye kuyigendamo kuko azi ibihari. Iki rero iyo umukristo yamaze kugisobanukirwa kimubera ishingiro ryo kubabarira, yamaze gusobanukirwa ko nta kizabuza ibisitaza kuza, ko ibisitaza bihari mu buzima bwose yabamo, bwaba ubwo mu rugo, bwaba ubwo mu kazi aho akora, bwaba ubwo mu ishuri ari umunyeshuri, bwaba n'ubwo mu itorero nabwo ibisitaza birimo, nabyo birahari. Yewe reka nkwereke ukuntu bihari na Yesu ubwe. Baravuze ngo nibuye risitaza n'urutare rugusha, ngo abantu basitara ku ijambo ry'Imana ari ubwo ryagenewe. Anavuka Simeyoni amwakiriye yaravuze ngo avutse kugira ngo benshi babone agakiza babyuke, ariko abandi basitare bagwe. Ni ukuvuga ko rero ibisitaza birahari, kabone no mu itorero birahari. Kubisobanukirwa, kugirira ihishurirwa ry'uko ibisitaza bitazabura kuza, bizaha umukristo imbaraga zo kubona ko atari ishyano ryaguye, ko hari uwamukomerekeje, hari uwamusitaje, hari uwamuhemukiye. Yibuke ko Yesu ubwe yabivuze ko ibisitaza bihari, noneho bimuhereze za mbaraga zo kuvuga ngo none ubwo bihari kandi nta cyabibuza kuza, ntazigera mbona ubuzima mbamo bitarimo, nkwiye kubaho gute? Noneho azasobanukirwa ko uko bisa kose iyo bije biba bishaka kumutandukanya n'agakiza, kumutandukanya n'Imana. Kubaho udatanze imbabazi bigutandukanya n'agakiza, kuko agakiza katubwira kubabarira nk'uko natwe twababariwe. Niko ijambo ry'Imana rivuga, tubabarire nk'uko natwe twababariwe. Bidusaba rero kubona ibyo hishurirwa. Yamaze kubona ibyo hishurirwa, aravuga ngo sinkomeza guhatana no gushaka kuba mu isi itarimo ibisitaza, sinkomeza guhatana no gushaka kubana n'abantu bameze nk'abamarayika, ahubwo ndahatana no kubana nabyo, nkabigendamo neza muri iyi mizi y'ibiti, ariko kugira wa mutima wo kubabarira, hanyuma ngakomeza nkabana n'agakiza. Ariko pastor, yego, kuki Bibiliya cyangwa iyo ijambo ry'Imana iyo rigiye kutwereka kubabarira habagamo ijambo rivuga ngo kuko batazi icyo bakora? Datubabare kuko batazi icyo bakora. Ntekereza ko Stefano yararikoresheje, na Yesu ararikoresha, ahari sinibuka undi, ariko ntekereza ko abo barikoresheje. Ririya jambo ryari rishatse kuvuga iki? Icyo ryari rishatse kuvuga ni uko bo ababakomeretsaga, abarimo babahemukira, bazi icyo bakora. Yego, ntabwo bari bazi icyo bakora. Kumenya icyo ukora buriya wenda mbabara gato, hari umuntu waje muri jenoside, interahamwe iraza yica utwana, yica nawe mu muryango irawumara. Ubu uyu munsi hasigaramo umuntu umwe, tuvuge ni imfubyi cyangwa ni umupfakazi. Uyu munsi ahuye n'iyo nterahamwe, bo avuga ati nawe iryo jambo akwiriye kurikoresha. Manu wabare kuko atarazi icyo akora, kandi bigaragara ko yarari kwica abantu, azi n'icyo akora nabigambiriye. Mu buryo bwa sociale bwose yarazi icyo akora, mu buryo bw'abantu yarazi icyo akora. Mu buryo bw'ijambo ry'Imana, niba atarigeze yakira agakiza, Bibiliya iratubwira ngo ubwenge bwabo buri he? Buri mu mwijima. Ubwenge bwabo buri mu mwijima. Uwo mwijima rero mu by'ukuri ni wo mutwaye, awugenderamo kurinda ageze no kuri urwo rwego. Buriya iyo umuntu akomeje kutakira ubutumwa bwiza bw'Imana, niko akomeza kugenda uko kunangirwa k'umutima kumugira mubi, kugeza aho ashobora gukora. Mu Baroma haravuze ngo bageza nubwo bakoresha imibiri yabo ibyo itaremewe gukora, kubera bamenye Imana ntibayubahirize nk'Imana. Bagiye mu mwijima ngo Imana irabareka, bagira imitima yabaye ibirimarima, bageze ubwo bakoresha imibiri yabo ibyo itaremewe gukora.
niyo mpamvu iyo hari uwamurikiwe n'umucyo w'agakiza we atinyuka akabivuga akavuga ngo bababarire kuko batazi icyo bakora kubera azi ko bwa bwenge bwabo imitima yabo yabaye ibirimarima kubera umwijima wo kutamenya Imana. Wenda ikindi kintu nibaza harimo kuba ujye ubwiye nk'umuntu ngo ntazi icyo akora bivuze ngo ararengana. Hoya bitandukanye no kurengana. Nyine kuko atazi icyo akora nk'akana gato gashaka gukora ibintu ukakababarira kuko katazi ibyo gakora bijyanye na capacity y'ubwenge bwako. Doko nubwo buryo rira jambo rishatse kuvuga. Oya ntabwo ari bwo urishatse kuvuga. Buriya imirebere yo mu buryo bw'umwuka y'Imana itandukanye gatoya nanone n'imirebere y'abantu. Nubwo ubuzima bwacu bushushanya gato y'ubuzima bw'umwuka. Ariko Imana iturebera muri ya ndorerwamo yuko yaduhaye opportunity yo gukizwa. Itwoherereza Kristo. Ikaduha n'ubutumwa bwiza niyo mpamvu Bibiliya itwereka ko azanacirwa urubanza. Kuba rero atazi icyo akora ni muri iyo sansi yo kuba ari mu mwijima nyine kubera ko ntari gukora iby'umucyo kandi ari mu mwijima. Mu ruhande rumwe azi ibyo akora mu buryo bw'abantu mu bwenge bw'abantu, ariko muri sanse y'imvugo y'Imana Paulo yaravuze ngo umuntu w'umubiri ntashobora kumva iby'umwuka kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka. Muri sanse rero y'ibyo yakagombye gukora bizima ntabyo azi. Ntabyo azi kuko ari hanze y'iby'umwuka. Bivuze ngo nk'abantu bakijijwe duhemukiwe yego ntabwo dukwiriye kuremererwa n'uduhemukiye rwose kuko reka tuvuge ko nta bwenge azi ntazi ibyo akora. Ari ahantu hatandukanye n'ahacu no kubikora arabyemerewe kuko niyo si arimo y'umwijima. Ntabwo abyemerewe. Uriya kubyemererwa ko ntabwo abyemerewe ariko kubera ari byo bimurimo nibyo akora. Wenda nicyo nari nshaka kuvuga. Yego kubera ari byo bimurimo nibyo akora. Ni ukuvuga iyo tutakiriye Kristo nubwo navuze ko hariho abashobora kugira imico myiza ya kimuntu kuko Imana itaremye umuntu afite ntuze karagiteri mbi erema mbi gusa. Niyo mpamvu banavuga ngo nta murozi wabuze gikarabya. Aba ari umurozi yica abandi ariko afite nabo babana neza, banasukirana umutobe n'amazi n'ibyo kurya ntashyiremo uburozi kandi afite n'abandi yica. Afite n'abagirira neza. Afite n'abagirira neza ka gace kuko umuntu yararemwe mu ishusho y'Imana kanyuzamo kakamuzanamo no gukora n'ibyiza. Cyakora bifite ubusobanuro mu buzima bw'isi mu mibanire y'abantu ariko bitamujyana mu ijuru. Ni muri urwo rwego rero nanone ariko muri ya kamere hakabamo n'ibindi bibi. Na wa wundi utaroga utica rimwe na rimwe arariganya, rimwe na rimwe arabeshya akumva atari ibintu biremereye ariko ibyo byose ni ibihemu. Aba yahemukiye abantu kubera ko ari byo bimurimo rero nibyo usanga yakoze ariko si uko abyemererwa ariko nibyo bimurimo kubera ko hari inzira yamukiza igatuma ava muri bya bindi akongera akaba umuntu mushya. Nta byemererwa rero niyo mpamvu itabimwemerera yashyizeho inzira yatuma ava muri ibyo ngibyo akaba umuntu mushyashya. Ariko niba jyewe narakiriye agakiza nkaba ngasobanukiwe koko nkwiye kubabarira uwo muntu. Kubabarira uwo muntu kandi kumubabarira ntibivuga ko mu rundi ruhande kubabarira no gukora iby'amategeko ateganya ni ibintu bibiri nanone bitandukanye. Hari ubwo tuvuze kubabarira bivuga ko abantu ari uko amategeko ibyo agena adakurikizwa. Kubabarira umuntu nuko numva nyine ko nta mutwaro umufitiye sinamwitura bya bindi bibi yankoreye. Icyiza cyose gishoboka namukorera nakimukorera. No Bibiliya yavugaga ngo nubona indogobe y'umwanzi wawe yazimiye uzayimujyanira uyimugereze iwe mu rugo bimushyire. Ariko ntibivuga ko
niba mubabariye wenda n'urugero ibyo yanyambuye abifite bimuri mu maboko ntibivuga ko niba ubuyobozi bushobora kubimesha bikagaruka butabimesha, cyo nanone kigomba gutandukana. wabiburana yego namubabariye ariko arabifite kandi mbifiteho uburenganzira. Ari ijambo ry'Imana rirabinyemerera, ari amategeko arabinyemerera, wenda sindi bumuci biguzi n'ibindi birengaho, ariko ibyo afite akwiriye kunsubiza, kuba yabinsubiza nta gitangaza kirimo. Icyakoze urugero rw'agakiza ndiho, Imana ubwayo yampishuriye ikanyereka ko bimurekerana by'akabigumana, mbihishuriwe n'Imana. Aho niho tugana ku kudacirirana imanza, kuko hari ubwo nanone tubaho tukumva ko umukristo wenda kuba yagiye mu rukiko akaburana ibyo yemererwa n'amategeko, ko yaciye ibintu yakoze icyaha, ariko ntabwo ari byo. Ni ukuvuga iby'amategeko amwemerera ntiyabirengejeho. Nkunda amagambo abantu bavuganye na Yohana bamubaza iby'agakiza, ngo ari abasirikari, ari abakorera leta b'abategetsi, bose baraje bakamubaza ngo tugire gute kugira ngo dukizwe. Ari n'abatunzi bose yababoneye ibisubizo bivuye mu ijambo ry'Imana. Ngo arabwira ngo ntimukaka abantu ibirenze iby'amategeko abemerera, kandi ibihembo byanyu bibanyure. Ni ukuvuga ko hari kubabarira bitandukanye gatoya no kuba nanone umuntu ari mu nzira amategeko amwemerera. Niyo mpamvu kubabarira ni uko witeguye kuba wamugirira ineza yose, witeguye kutamuhora ngo umwihorereho bitewe n'ibibi yagukoreye, ube wakora ibibi, ube wabikorera umwana we, ntibyakubuza ko icyiza wamukorera, wamutabara, wagira gute, wamubabariye nyine. Numva imbabazi burya ari uko nguko ziteye. Ariko ushaka kutabimukorera ariko wamwishima hejuru hagize ibimubaho nabwo butamubabariye. Iyo hagize ibimubaho ukishima uti nawe se nuko byagenda, nuko burya ubutaramubabarira neza. Nk'umuntu wakwiciye ari gutera imbere wagukoreye nabi, ubwo icyemeza ko mubabarira ni uko wishimira iryo terambere rye. Iyo wagize izo mbaraga zivuye mu ijambo ry'Imana, bitari ibyo wiremyemo wowe ubwawe, mu by'ukuri uraryishimira. Kabona umuntu wakugize nabi, wowe uri no mu buzima bubi, buri munsi ari kugura amaveya itarimo arazamuka, icyo kintu kugira ugere ku rwego ko kitagusya cyo mu mutima, umuntu arugeraho. Buriya nabivuze n'icyuma kiri mu muriro, umuriro winjira muri cyo. Iyo turi mu Mana, ubumana bwinjira muri twe. Hanyuma rero Imana nta cyaha na kimwe itababarira. Nta gihemu ivuga ngo iki ngiki abantu banjye bamemukiye birenze sinababarira, irababarira. Tekereza ko dukwiriye kubabara dushingiye no kuba Imana ariyo mucamanza w'ukuri, ari izaduhorera uko yakigira kose. Imana ni izaduhorera rwose, ni izaca urubanza rwa nyuma. Twebwe ntituri n'abacamanza, Imana izaca urubanza rwa nyuma. Hanyuma y'ubumana bwinjiye muri twe buduha izo mbaraga, kuko ubwo karagiteri y'Imana, kamere y'Imana yatujemo, iraduha bwa bushobozi bwo kubabarira no kwishimira wa wundi twababariye ko ari kugira imibereho myiza. Urubori rero rwo kubabarira rushira ryari? Ni igihe kuko hari igihe umuntu ababarira ariko akajya wiyumva udusigisigi, haba habaye iki? Nongere mbivuge mu buryo bubiri, mu buryo bwa sociale bw'imibanire n'abantu. Bishira iyo umuntu uzanyigisha agenda ahabwa n'abashinzwe imibanire y'abantu n'abashinzwe ubuzima bwo mu mutwe, abapsikologe, uko bagenda bamufasha kwiyakira, kwakira ibyamubayeho n'ibindi, bamufasha gutekereza ko ubuzima bwe budakwiye kurangirira kuri ibyo ngibyo, akwiye kwibagirwa ya mateka, agatekereza ko ubuzima bukomeza. Kuko iyo utarababarira biranakuniga mu iterambere ryawe, burya birakuniga mu kujya mbere kwawe. Mu buryo bwa sociology, izo nyigisho yazakiriye ashobora gusa n'uhindura imibereho ye, kwimprovinga,
agatangira agakomeza ubuzima. Nubwo nk'uko nabivuze ashobora kutagera ku rwego nk'uruzanwa rwo n'ijambo ry'Imana, kuko ni yego inyigisho zamufashije ariko ni ubwe noneho wabikoze. Ariko mu buryo bw'ijambo ry'Imana bwo ni cya kigero cy'ubukure nkomeza mvuga mu buryo bw'agakiza. Ni cya kigero cy'ubukure mu buryo bw'agakiza. Uyu munsi ashobora kuba atabishobora none, ariko kwa kundi umunsi umwe agasoma ijambo ryo muri Bibiliya rikamukorogoshora rikamuhindura, akumva rimuhaye imbaraga na ka kandi k'agasigisigi kari kasigaye kakavamo. Cyangwa umunsi umwe akaba ari mu mwanya wo gusenga, ari gusenga byonyine muri fellowship n'Imana, muri ubwo busabane, akumva umwuka wera uri muri we imbere aramumurikiye, amweretsa ku kana, akamubwira ngo nubwo wababariye ntabwo wabikoze neza, haracyarimo akantu. Akumva abonye izindi mbaraga nshyashya zituma ko nako karangira, akumva umudendezo. Turimo wenda tunasatira umusozo, kuki Imana idusaba kubabarira? Ni kamere yayo, kamere y'Imana ni imbabazi, kandi kanatubwira ko ngo nitutababarira ngo nayo ntizatubabarira. Yego, iryo hame niryo buri ijambo ry'Imana ni ukuri kandi riri mu mahame. Impamvu itubwira ko nitutababarira nayo itazatubabarira ni uko kutababarira tubiterwa n'uko Imana itari muri twe, cyangwa se nibira n'inari muri twe tudakura muri ubwo buzima. Ni ukuvuga ngo ibyo rero niba nyine tutari mu Mana, imbabazi dufite z'Imana, buri imbabazi z'Imana ziri mu buryo bubiri. Hari imbabazi zo gutegereza umunyabyaha kugira ngo yihane, ariko nibigera ku munsi w'urubanza agitegererwe atarafata icyemezo, imbabazi kuri we zizaba zigize gute? Zaba zarangiye. Hanyuma imbabazi zikabamo izuko umunyabyaha none hahindukiye akabwira Imana ngo ibicumuro byanjye, Imana ikamubabarira ibyaha yari yarakoze. No kuvuga ko rero iyo tutababarira kuko tubiterwa nuko natwe tutigeze dushaka imbabazi z'Imana ngo tuzakire, urumva natwe ntabwo tuzababarirwa, kuko icyo dutegereje ni wa munsi w'urubanza. Ariko rimwe na rimwe iyo tutababarira kubera ko tutaratera iyo ntambwe mu buryo bw'agakiza ngo tuhagereye, niyo mpamvu ari byiza ko umukristo akunda gusoma Bibiliya buri munsi, akunda gusenga, akunda gusoma ibindi bitabo byamufasha gusobanukirwa ibyo atumva muri Bibiliya, bitabo by'ijambo ry'Imana, agakunda kuba mu materaniro ngo ahora asangira n'abandi ijambo ry'Imana. Bibiliya Yesu yabwiye abigisha ngo muzamenye ukuri kubabohore. Ukuri kuzababohora. Buriya tugenda tubohorwa no kumenya ukuri. Ukuri ntazi uyu munsi, hari ibimboshye, ejo nzahishurirwa kwa kuri bikabohoka. Buragewe nko ku kintu cyitwa kubabarira, uburyo nkinesha kandi nkinesha kenshi iyo hagize umuntu mpemukira, nta kindi ntekereza ko ari ikimukoresha rwose, hari ikintu kihishe atazi kimutera gukora. We nkamufata nk'uwera, nk'umuntu wanakizwa akaba nkanjye cyane rwose, ikibi kimuvuyemo yaba nkanjye. Ibyo bintu bihora numva nta muntu wandemerera ngo ature mu mutima, kuko nzi ko byanze bikunze isoko y'ikibi iri hirya ye. Erega Pawulo yabwiye Abefeso ngo turwana n'imyuka mibi ikorera mu batumvira. Iyo umuntu atarumvira nyine abakoreshwa n'uwo mwuka mubi. Imana y'iki gihe yahumye abantu amaso ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabatambikira. Abakristo dukwiye gusobanukirwa ko tutarwana n'abantu, nubwo baza bari fizike tubareba nk'umuntu ugaragara, ariko burya hari ikindi kintu kiri inyuma cy'isoko y'ibyo akora. Iyo turwanishije rero, Pawulo yavuze intwaro dukwiye kurwanisha izo arizo. Aravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko ibyo turwana nabyo burya si abantu, si umuntu nyirizina, si teogene turwana. Hari ikindi kintu, hari izindi mbaraga. Iyo turwanishije intwaro rero zitwa gukiranuka, zitwa gusenga ku buryo bwose, zitwa kwizera,
dushobora gutsinda iyo ntambara ku buryo bworoshye kuruta kubika inzika ku mutima no kwitura inabi ibyo umuntu yatugiriye. Hari ahandi Pawulo yabwiye Abaroma ngo mufate icyiza mukinesheshe ikibi. Iyo umuntu ahumutse agahishurirwa ibyo rero akagera kuri iyo ntambwe, azabona ko hari no gutsinda koroshye cyane. Bibiliya aho ivuga ngo bazabagarukira, ngo iyo intambwe z'umuntu zinezeza Uwiteka atuma n'abanzi be buzura nawe. Bizatuma ugeza na ba bandi baguhemukiraga kukuza ahubwo bagahinduka bamwe nawe, bagahinduka inshuti zawe rwose. Nikiba kibarimo nk'uko bivuga kibavuyemo baba beza nk'undi uwo ari we wese. Kandi buri abenshi bari mu itorero nabo bari bafite ibibarimo bibi. Kandi navuze ko no mu itorero natwe tugisitazanya. Mu itorero ibisitaza biracyariho. Erega buriya niyo ndebye mugenzi wanjye utaragera ku rwego rw'imyizerere ndiho ngatangira kumucira urubanza, nacyo ni igisitaza. Iyo mvuga ngo ngewe niyiriza ubusa iminsi 7 nkabishobora, abatabwiyiriza ubusa 7 ni abanyabyaha. Ukabura basitaje. Niyo mpamvu rwose dukwiye abakristo dukwiye kwegera Imana ngo iduhe iryo hishurirwa ritume duhorana uyu mutima w'imbabazi. Ni ikintu cy'ingenzi cyane ngo tubabarirane uko umuntu agize icyapfa n'undi. Aho hari mu itorero Pawulo yavugaga. Ntekereza ko kubabarira atari igikorwa cyo guhita uvuga ngo urababarira, ahubwo ni urugendo rwo gusobanukirwa. Ni urugendo rwo gusobanukirwa ubabarira ikibimutera, ibyo byose ukabohoka rwose. Nibwo ubohotse ukamenya ko ukwiriye kumubabarira nta nicyo bigutwaye. Izo nizo mbabazi nyakuri. Rimwe na rimwe ziriya dukunda kunyuzamo nyine zo kunga abantu, rimwe na rimwe ukabona unabababariranishije bisa n'agahato. Ni ubufasha bwa vuba, navuga nka bwa butabazi bw'ibanze abaganga bibanze bakora ngo bajyane umuntu aho akwiriye kuvurirwa nyirizina. Ni ubutabazi bw'ibanze, ariko burya haba hakirimo urugendo akwiye gukorwa ngo yumve ko ababariye kuko nyakubabarira. Kandi abanyakuri ari ugushingiye ku ijambo ry'Imana. Ni ugushingiye ku ijambo ry'Imana. Pastor, umuntu wababariye n'utarababariye wabagereranya ute? Uwababariye n'utarababariye baratandukanye. Nkuko hari ibintu bibiri, kimwe navuze, iyo umuntu atababariye bishobora no kudindiza ejo hazaza hiwe, imigendere y'ejo hazaza, ndetse ubona ko hari abo birenga bakagera no kukwiyahura nyine bakarangiza ubuzima bwabo. Ariko iyo umuntu yababariye bimutera gukomeza urugendo, ejo hazaza haba heza. Hanyuma iyo umuntu atababariye aba ameze nk'uwikoreye umutwaro umuremerereye umuvuna. Iyo ababariye yumva aruhutse uwo mutwaro, ubuzima bwe buguwe neza. Urumva rero ko abo bantu batandukanye. Umutwaro uremerera umuntu ukamugeza aho yiyahura ni umutwaro ukomeye cyane. Yego. Turimo dusoza, mwagira ijambo muvuga risoza mukadusengera, mugasengera abantu bafite umutima wo kubabarira ariko bikaba hakirimo utubazo two kumva rwa rubori rw'ibikomere rukibabuza gutanga imbabazi zishyitse. Urakoze cyane. Ijambo rikomeye navuga ni irinyine rya Yesu navuze ryo muri Luka 17:1. Nta kizabuza ibisitaza kuza. Abakristo nitumenye ko ibisitaza birahari, icyo kizadufasha kumenya neza ko kuba umuntu yaduhemukiye nta shyano ryaguye. Ni ibisitaza. Noneho biduha imbaraga zo kubyakira. Biduha imbaraga zo kubyakira. Burya baravuga ngo ibuye ryagaragaye ntiryica isuka. Kuba rimwe na rimwe dutekereza ko abantu bakwiye kubaho nk'abamarayika nibyo bidukoreza umutwaro wo kutababarira. Ariko nidusobanukirwa ko turi mu isi bisitaza, yewe biza bikagera no mu bakijijwe, kugeza no mu itorero no mu bakijijwe
tukisanga hari ubwo umuntu bitagenze uko watekerezaga, nibiba rero ari ibintu dusanganywe. Nkunda kuvuga ko Yesu ibyamubayeho ntibyamutunguye, yari abyiteguye. Ubwe yabisubiragamo kenshi akabwira abigishwa ngo nzazamuka i Yerusalemu bangambanire bantange mu maboko y'abanyabyaha. Hanyuma n'intumwa ze araziteguza, ibyazibayeho ntibyazitunguye. Arababwiye ngo muzangwa n'abantu bose babahora izina ryanjye. Hanyuma arababwira ngo nimubona bibaye rero batangiye kubanga, kubakurubana mu masinagogi, kubica, kubarenganya, muzanezerwe, muzishime cyane kuko ingorano zanyu ari nyinshi mu ijuru. Yarabateguje babaho muri ubwo buzima bwiteguye. Njya mbona n'umudogiteri agiye kugutera agashinge, ntekereza ko agutunga akarugutera byakubabaza ndetse byakwangiza, washituka bigatuma runakubwa nabi. Agashinge rero ntubabare rwose, akagatera ukumva nta kibazo. Tekereza ko ari ibyo. Abakristo nibubake kuri iri jambo, nta kizabuza ibisitaza kuza. Bamenye ko bihari, bizabaha imbaraga zo kuba babyiteguye, bibaha imbaraga zibageza ku kubabarira. Tugenda n'indwara yo kwitegura kubabarira umuntu wari we wese. N'ejo ushobora guhura n'uzagukomeretsa rwose, uza witeguye kubabarira. Imana ishimwe. Murakoze cyane. Yego. Nadusengera. Reka dusenga Imana. Mana Data wa twese, turagushima ko watugeneye ijambo ryawe ryiza, ngo ribe itabaza ry'ibirenge byacu, ngo ribe umucyo utumurikira inzira, ngo ribe ibyo kurya by'ubugingo biturerera muri wowe, bikazana ubuzima bw'ubumana muri twe, bikatugeza kugusa nawe koko no gukora ugushaka kwawe. Dushimye umwanya uduhaye ngo tuganire kuri iri jambo ryo kubabarira. Isi turimo yuzuye ibisitaza, kuko Yesu ubwawe wabivuze ko nta kizabuza ibisitaza kuza. Igituma dukomereka tukaremererwa nuko tutazi icyo ngicyo, tutabyitegura, tugatekereza kuba mu isi imeze nka paradizo, tugatekereza kuba mu itorero rimeze nka paradizo, tugatekereza kugira abakoresha bameze nk'abamarayika, tugatekereza kugira ababyeyi bameze nk'abamarayika, kugira abana bameze nk'abamarayika, kugira abayobozi bameze nk'abamarayika. Ariko uyu munsi uhe abumvira ijambo bose gusobanukirwa yuko nta kizabuza ibisitaza kuza, nuko bitume baba maso. Kandi ibi ngibi hari abakwizeye babashije kubitsinda, natwe tubasha kubitsinda. Yosefu ntiyakomeretse ngo yiture umujinya bene se, ahubwo ibyo bo babonaga bakoze batangiye no kwicira urubanza, arabwira ati mwe mwibwiraga ko mungiriye nabi, ariko Imana yashakaga kubizanisha ibyiza. Nuha abantu bawe izi mbaraga zo gusobanukirwa iri jambo, nta kabuza tuzuzura umutima w'imbabazi, bitume tuba mu mahoro, kuko guhora tubabarira nuko umuntu agize icyapfa n'undi, nibyo bizaduha kubaho ubuzima burimo amahoro. Bisabye nizeye kubikora mu izina rya Yesu. Amen.